No gukora ikiriyo, mbese imirimo yose ndazikoraga. No guhamba, wagiye. Muzehe rero, akira burya. Nuko mwana Akira wawe. Mube muryama, hari ibintu biri gukora hamwe garaje uba umutegereje. Urakoze. Ntabwo mana y'i Kigali gitarama. Keri niko shushubi mayihuni. Oh, mwibagiriwe kumuzanira agafanta, nta turabura uwo dutuma. Ubu ibiryo byahiye se mama? Ihoho bishoboka bitese? Ngaho rero mana yacu. Si hano ntabwo ariho iwanje, si niho da. Inzu uko yayejeje, ese ubanyuze hehe? Kandebe amafaranga Mana data! Hayiga wecho, ngaho rero mangwa za data. Ubu si ibintu yapfaye, ubu si ikintu yatsindagiyemo. Ibi bintu byose byo mu nzu ni igiki? Byari igisasi. 4 miliyoni zose ziragiye, ibishyimbo byose yaheshe. Ayiga we, wirukana umugore uzi kuguguna igufa, ukazana urimo irarungura koko. Ayi wa nyanja we, watuje nkiyambukira nkaja gusura. Komera sha mwana wanje, komera. Komera cyane. Uzi bite? Sha nta kigenda wa muntu we. Aha naheze. Ubu sinakubwira ngo aha nahe naha naho ndaronkera ntazi. Niko maze imyaka myinshi ntaguca iryera, usigaye ubaye. Ah, ibyanjye sishaho uko byivangavanze. Nirukiye inyungu nyinshi mbura na duke. Ndabona waranahombanye muze. Oh, sumperuka ndijigija. Papa, eh? Hano hose utu tuntu twaranamye. Sha wahora n'ikize, dore shitani yarancutse. Ntana n'umugore, uzi ko ibyo nagiraga byose niwe narimbikesha. Byose arabijyana. Mpura n'idayimoni rero rijaho riranyeshitara, rinjira ku byondo. Inka yawe. Si twahuriye hajya mu kabari kawe? Mwaje kunywera mu kabari. Rya jini rero. Ndamwibuka, umukobwa mugufi ukuntu w'inzobe. Sha yego, mu buriri yararyoshe, ariko ngize ingaruka nanjye. Reka da. Ubu ni ugusaba umuhisi n'umugenzi. Reka data, ubu ntureba nyuze kwa ntuza, niwe undebye angirira impuhwe, ubwo arakampaye ngo Ubu ugeze aho ngo gusabiriza nkagereke koko? ku dutonore. Ndadukura si heyi imirima zose nagiraga. Ubu ugeze aho gusabiriza n'amatarasi y'ibijumba wari ufite Eh, na dore. ya mirima yeraga ibijumba waguze. Zari izanjye, niwe zari zibaruyeho, kubera ko nkiva mu ntambara ya shikaramu, irangamuntu yanjye byaranze kugira nyibone. Ya yindi y'ibuka. Ubwo imitungo rero zose, haba no mu rugo, ubu ndi inzererezi, ni ukurara mu kiraro. Byose twaraburanye umudamu. Birangira byegukanye. Ndahendeza, musaba imbabazi, nawe atekereje ukuntu namucomotseho ndi kumwirukana kubera ubwo mudayimoni. Waramwirukanye, uramwirukana. Yanze kongera kunywa. Ahubwo si sha mwana wanjye, nta na 200 waba ufise? Se koko Camfasha. Nanjye muri iyi minsi ko Fasha wenda njya bitameze agatsima neza. hano hirya. Muri iyi minsi nanjye ntabwo bimeze neza, muzehe. Rero ntakubeshye, ubu mfite amafaranga 500 imbere n'inyuma. Ntacyo mpfa kutuma ndarya Ni umutsima. ukukwigomwa, ni ukukwigomwa. Nanjye maze iminsi nta kuntu umeze. Ihangane. Data Iyo umuntu we. afite ibibazo n'ibindi biraza. Ngaho rero ubu nahe nengerayo gute? Ihangane rwose. Ye. Muze, iyo umuntu Urakoze. afite ibibazo n'ibindi biraza, wihangane. Ubu ngubu ikintu nakora ni ukugusengera, ariko uze kunyuraho hariya hirya ku kabari, ndagusengerera agacupa. Yo, ntacyo kamanzi nkomeze nshakishe mu mago gino hirya. Ihangane. Ega no ku kabari nakogereza n'amavidi. Nzakubwira. Ye, inkoni yanje we, kanze kugenda nta nazayo. Muraho, muraho yemwe aba hano. Muraho. Muraho neza, muzehe. Komera mwana. Komera, komera. Ye. Wagerwa n'iki se, muzehe? Mwashakaga iki? Hano bari yose. Barahari. Ye. Mwashakaga? Mwashakaga? Aha. Muzehe, tubwire, mwashakaga iki? Tubwire, turi mu kazi kugira tumenye icyo mushaka. Nyine mwana wanje, cyangwa bwira mabuja ari yose. Akira. Cyangwa bose. Haribo mabuje, kwicara tumubwire mabuje. Na bose. Niwe wicara hano gatebe mukubwirira ntacyo. Nibo bagiraga impuhwe abamabuja. Ntiwicaye, nta kibazo musaza. Nta kibazo. Muzehe aracyahari? Mabuze yarambwiye ngo mubaze umuntu umushaka n'icyo amushakira. Sinzi rero ikintu mushakira mabuze. Niko kubwiye. Kaburiye. Rero nyine nashakaga akazi kandi anashonje mwana wanje. Mubwire ko ushaka akazi. Mubwire ko ari nde se umushaka. Mubwire ko ari nde umushaka. Ah, mbese ubundi ko ntari uwinaha ko atamenya. Mubwire ko ari umuntu ushaka akazi. Mubwire ko ari umuntu ushaka akazi gusa. Ndashaka akazi mwana wanje. Ariko n'ibiryo ndashonje. Oh. Ese muzehe, ubundi akazi ushaka ni akahe? Nk'akazi bari buguhe ni akahe washobora? Ego, akazi akariko kose. Nk'akahe? Bon. Akazi. Akazi ushoboye. Ubu si guhata ibirayi. Ako ni akazi ushaka? No kudefiriza, kwesitara. Kamukubwirire muzehe, kamukubwirire. No gukaranga. Wese aho, reka mukubwirire. No gukora ikiriyo, mbese imirimo yose ndazikoraga. No guhamba, wagiye. Muzehe rero, wakira burya. Nuko mwana Kira wawe. mwe mujyama hari ibintu byo gukora hamwe garaje umutegereje. Urakoze. Ego mana y'i Kigali Gitarama. Sheri.